Kabera na Nyagahene bageze kwa Mushi. Kabe umupira ukuyemo umanikaho. Umupira ngushyize gara nyine ngo waze nje. No. Uretse Ikisi. mbere yo kugira ngo ukore ku biryo bisobanutse, tubanze dusenge. Kandi bisengeye. Bisengeye gute? Niyo wabisengeye? We no kuvuga ngo tujya kubiteka twabisengeye. Kandi icyo gitetse cyose nta ntuza. Uretse oroha. Harabura agasenda Mushi. Witonze. Ariko se Mushi, ubu bugari watetse bungana gutya kandi uzi ko ry'ikiro ndi umwe. Akorwa n'itora ubwo buri mu bikibo. Urabura kugira ngo izi nyama ziteye n'uruza. Ziteye ubusanzwe. Nawe ukora ubugari se? Sinyagaye, urarya ubugari utakarabye Imana. Yewe, ni ngombwa. Ni ngombwa nyine gukaraba. Ntabwo mwakarabye se? Njye na mvera nkarabye kuri robine. None zo gukaraba. Akira. Bakarabanye. Ibyo birahagije. Nuko Uwanga kurya arakarabye. Yarakarabye. Uvuga ngo ubundi uretse Kuyoga ibituyo. Inzira Uriya Mungu na baba na mwana mtakatifu wa meno. Sinyagaye nawe ukunda ubugari. Imineke yanjye so ishobora yibaza nyine. Ndebye ndi uwo. Nakushije aho ngaho mbembera. Yose Ariko njye nibaza nkawe umuntu ungana na nuza Bari burajya mudukurikiranye bankuyemo mujye mureba iyihe Mushirwa dore yazanye ibikomerezwa none. Nyagaye. Shobora gupfusha. Ndeba. Mwese murirabura. Turirabura. Ariko umuntu uzi na ibyo minda da. You get another meeting tomorrow. Kamubaza we. Kuriya vango nyengo ndirabura cyane nk'uyu se. Cyane. Ariko wamenye ubwenge sha. Watekereje ubugari. Ubugari bujyanye n'ibyo. Dore umukaritas umutwe ushwanyure. Ushwanyure. Ye gake gake. Nose turimo turanwa. Imineke n'ubugari birajyana. Zana. Ariko wowe ubusambo uzagira, wowe uzajya urya abana urye na ba nyina. Mumbariza Nyagahe. Oya, si njye ndi kumubaza. Arambaza se ndimo ndarya. Njye imiriko Kongole. Ariko sha iyi hene ubanza. Kobi. Nakimuka. Nakimuka. Nubwo yaba imbwa nayo. Ushatse bakareka nkakirira. Urakari umuswa. Uzi n'ibindi? Urariye. Ariko Kabi barambwiye ngo ushoboye imyaka. Kabi. Byagenze bite? Urabimara. Umukungiga. Ntabwo tubonye ari kutoni warazuye ngo ndakwiyamye. Ku buryo ndi mubi. Murwanye sinabakiza. Banza ko yeye kabizu. Ntabwo wayegera kutoka kure. Ndakuyobera wowe. Ubundi ku ihene haryoha amatwi. Ariko warya imitwe ibiri. Ugeze ku ntungana patanasi. Ndagutubura. Nitonde. None nifatira ubugari. Ngiye gufata ku mutwe. Oya ndafata ubugari. Fata kugira ngo Fata izo zikuri imbere ariko. Zose si zanjye ubundi. Ubundi wakoza wangu. Ukoza ariko nturya ukoza kukubisha. Ni kuvuga ngo warutumeye gutya. Koza ku kawa ruzingo. Nyagahe. D1 jini ujye uyinywa. Yohereza uyu nguyu utumbaga. Ubaye nabyo gutumbaga nabo bangwa. Oya. Ahubwo bafana banjye mutangire mujye muyinywa bayita B1 jini. B1 jini. Ariko iranaryoha buriya. Uyu mushi ka kuka keza tujya twumva. Hari uruvuga ngo nawe ugiramo imigabane. Muri B1 jini. Oya. Wa ruzingo urimo kuba igufwa. Abo baba baduhahiye. Uruvuga ngo izi nyama nibo bazihashye. Ruvuga ngo n'abaterankunga. Imana ibahe umugisha bwe. Ahubwo uruvuga ngo reka tuze tugire. Bazigura ari cyane no bajye badukumya baduturemo ngo twerire. Ariko wazanye urutwe nk'urwo nguyu nguyu byura rw'inka. Ariko reba nk'Imana igeze sinaba mfite urutwe runini. Reka ngufashe ikigendanye n'uyu mutwe Oya, nkwereke. Nkwereke igisubizo. Reka nyanze kurya umutwe mani itonde kuko ndebe no kureba hano. Dore fata urwo rurimi. Ntabwo ukoraho. Urabonye? Bankuyemo uyu musenzi afite ibiro inda yambyize. Cyo koza nk'umuntu wakiriye muhate gofwa. Abaturage. Nabyo babigenje gute? Voilà. Très bien, merci. Yambyize pe. Ewe, ko bishyushye mwana. Wahera kuri ibi bihoze. Njyawe bimaze. Urarya ubugari? Ntabwo ubarya. Umuceri n'uwanjye. Ntabwo kuba kumukoza. Ajya ndikundira ubugari. Sawa. Ariko imineke rero urumva abaturage mudukurikiranye iyi mushirwa mukande cyane kabuze kugira bajya kunya kutumire nakubwiye ngo inda zanyu gutera umwaka ugute none umwaka unyana utewe nawe bamenyora cyane ngize mumeze nk'akanyobwa Nashire kanyobwa na ayawe navuka uzashire mwayangana aho nibere y'Imana uramubwira umugabo niwe wa mbere uri guteka ariko mwana ajya ni jin gwati B1 jin B1 jin vuba kuyisomera abantu bose bazi ikintu cyitwa inyama y'ihene banywa B1 jin ubundi utarayinywaho ntazi niyo yingi ntaza wisigeze fundura numve ntaza nayinyweye nari ndwaye inzoka zihita zigenda numva birajoroye suzi ko najya yakugiye no gusara hano do numva bakuyemo n'ishati byose umva nawe umva byonyine n'umuhumuro zihita zigenda wowe ngodo wabyumvishe cyane cyane ko ufite n'akanyama ariko basobanurira ubundi bayikora abantu bayishaka Gisozi ariko muri botike zose aho baranguza rikeri hose usangamo B1 gin barakuranguza. Company izenga yitwa Root Investment. That's the power. Uramara iyo ngi yo mu mutwe uze kuza kuntera hano. Wagumye mu magambo ture kuri wowe undyanye. Oh. Arasize ariko araje. Kweli sawa ni sawa. Iba itiki imbehe ni imbehe ya kizungu ya mushi Orega mushi na tarasara niyo mateka ya yari umusi mushi akinyama ninde wari kushimusa urwana nayo nuko mutangiye akira fata kurura urasaza ibyo zose zimare nakira cyamunaniye kagemba nirwanira n'agahanga hajya baravuze ngo mbega ngo wazize iki wazize rw'abagabo ariko mushi uzi abantu ba B1 Gin uzabwire n'ubutaha bazongere bantumire shaka bahari inyama nziza izi nyama nta ndwara zitera ntabwo zitandukanyije n'izindi nyama zaho ntibashaka umvesha ugutwi nakahambere numvesha ugutwi kanone nongeye kugera ku bwonko kamanze ry'ijisho kamanze ry'ijisho sha mushobora barya ijisho ry'ihene aremeje uremeje urazavuga ngo ntabwo arimo iyo ni B1 sha uzi ko ubwo cyuzuye museka kubaza uzi ko ubwo igifu cyuzuye igifu cyanjye cyawe ituzuye kiba kibaye nk'ikibyizwa oya ni B1. Kuba bitewe n'umwuka ifite mwiza nsomyeho, ni ukuvuga ngo yo igiye gucubanura kuvuga kugira ngo ngumye ndye neza. None uvuga ngo igifu kiruze kugira ngo ndekeraho cyane. Ubu kuri abantu ari abagome, abo uzi kuri uwo mwicanyi bari no kumucesha shawo akaba kwitike usanze muri gahunda haba harimo ubwonko, ibivumvuri. Hakurya n'ibivumvuri ndabirya ntawe urikinda wera kuri kivumvuri buriya ijya n'ingeda n'umunsi ahantu Amerika ntabwo ijisho rivuyemo neza cyangwa yararyari ryanyibye banyitambitse ubu mfashe icyemezo. Baturage mwabonye ijisho ry'ihene do aho mu isosi someza kuri B1. None se mushi iyi B1 ni se yamamazwa n'aba bantu babiri nyabona bavuga ngo hepfo no haruguru. Bari kumwe. Bari kumwe. Ariko atari nguyu. Ayo ntabwo ayo ntabwo ariko bari kumwe. Bari kumwe. Ni inguni z'inzu. Akirasha. Ugiyeho gatoya. Banyirukanye. Ugiyeho gato. Bakurukana neza. Bazu murambane. Amushimira ukoza akantu keza kubakira nyakahene. Yarapfunze yimwishe. N'ubusanzwe ngewe sinjya nkunda. Nibwo bwa mbere mbonye umuntu mutoya ukunda ibiryo. None sinjya nkunda ngwijisho. Ngalo. Urayishaka? Utanotera. Numva ni mu bwonko. Ariko wamenye ko wamuriro none yashizemo imiyaga yamugaruye. Ariko imineke yanjye ntuze kuyitekerezaho. Ayitine. Wa mugabo amenye ko yamugaruye mu rugo. Nimushyiremo imiyaga. Nimushyiremo imiyaga. Ariko ngo niwe udashobotse. Uyu? Ariko nyaga ibyo avuga nibyo. Ushobotse koko ari umuntu unanirana. Ubundi umuntu wananiranye bari kwa abari mageragere. Barasubwo. Ahubwo mwamumbye kumera nk'imvura koko. Ntabwo ashobotse nyagahene. Imvura ni mbi. Igiye gutuma. Abanyagana umurego urabona ashobotse. Ibintu byari ibindi. Baturage mbonye muze gushyira muri comment mbonye umuntu urusha gukunda ibiryo. Nene yagwiga agasosi kubera rya cupa we yanyweye. Baguha agasosi. Kuva mu kirere. Ntuzongere kunywa inzoga atari B1 Gin. Buri rugero rw'ibyo ibyo ari byo byose dore inzoga yemewe n'ubuziranenge yemewe mu Rwanda hose. Wayibonye wowe? Wayibonye. Wayita gutya? B1 Gin. Nawe ngewe nawe umuceri noneho ikiganza cyawe ni kigaturika uzikunga. Umva.